isariko ko ndashaka kuzonya ukuntu ndakugize nundi undongorera umugore nje wizina rya Yesu nijya kuzanya hanga nijya kuzanya hanga utambwiye nijya kuzanya hanga umugore ntambwe narongoye murugura heheze giwe zagukura mu mwoka nongera kugaruka hanga zakwereka amenyo yawe ku isahani ariko reka twumvikane ko twabanye ku kuranze iki mu gukuri navuze ngo ziba wambgawe nje sawa kandi nyine muzanza ne no kubijumba tuba tubishaka ikigari sawa bye Teo nikize guko kuzindutse yarubika imidudu bona imijajabo yawe ari kintu numvishe wenda wanahamara n'igihe kinini tugize amahirwe rega tuba tunagukumbuye nk'abanyamugereka Ei, amadejede se, aribisha yote. Ese bijumba, ese bijumba aho ngaye Kigali mujya mubirya we? No, naragiye iminka nyari mbese nashaje nka mama. Aya ho mura umurashaje sutazi cyo amaheruwe nta mugabo urabona. Ndakubwira ejo umunsi ndapanga ndakubwira. Nta kibazo. Hako disi kari gukura. Kari gukura kabisa. Ukwezi kumwe. Ce? Ia de gufuri cu mine, ce n-am gumbi fund. Nu ne spun cum vom. Ușacan cu camiric. Vom vă da șuși. Ne vom lua să îngum voi îngum gana, vom avea șuși, îngum ne vom vom vă. Ha, mi-mi n-a u abțiu, vom găsi u cajajez. Ușacan cu camiric. Se mwana ari gukura vuba pe. Nukuri. Ko yanga afite amezi nk'atatu. Umva nange ari ako skuniyonga. Ubungwe bamfatuje gurutse nuko yabaze ko mufate. Cha wandekuye. Ako ziko kwa gwaru rija rwigeze fata ubujura. Sure. Ako ziko iyo story ntayumvishe nkumva ntibibaho. Eh gutse kagufata. Ibaze ni umuntu mukuru. Adashora gupfa gufata umujura uruhinja ngo ukamufashe yaramufashe urumva yanga kumurekura nkuko imbaraga yashizemo no arugirira impuku eh ntago ari impuye mukiriye yaravuga ni munyeganyeza nkagira cyane ababyeyi bari baryamye basinziriye barahita bakanguka bari icyumwana baye bahita bamfata agashaka kumwiyakana n'umwa emva nyine biranjya nyine kikuba nibyo ngibyo baramukaciye video ngumfasha gatoya Yakugira. Subundi murenzi yagiye. Murenzi ari cyumba. Akaba ataragira se. Simbizi byarimo. Fasha gato yango nyinde. Murakinufatigeke. Ukuko ni sako. Salam. Salam. No, mtoto yangu.
kara kuze kidiro musatsi ge ana igikora kameze fresh kandi nange kuva mu gitondo ntago ndagatero buretse ariko se uje kumunya none se ko mubana uvuge kumunya kiri ki uretse se wagiye witonda tonda se ko mbona umufite impuwe nyinshi ako se ubimeze bite mana umwana ko mubana umuntu taba mumpa ako se akuwagiye waretse waretereko utangiye kukuzana ubucucu hangaze ako se ni cye kibazo kwere ni cye kibazo ufite suwange se suwange ntabwo ari uwange ndi gukwaka se se ni cye kibazo kivutse akumana ase bite byari mu mezi umwana cyangwa n'izo ni mezi uri kureba kuno de wabamufashe nk'ari ibijumba bafashe urumva taratangiye kurira se n'ose ni cye kibazo ni cye kibazo ufite iki kibazo n'ese ko umwana ari dore umufite ubundi wowe uje utumwi uje n'ubyo byose uba wabigize intambara ndi wudi wazi gufata abana wose wumva gatari kurira n'ase uga umusigira yo nagiraga ngo ngafate nka se nyine kandi reka nkubwire rero wowe murenzi nzi kibazo ufite nzi kibazo ufite wowe n'ese ko kubade wafaye kubade yarafashe umwana byari gutwenge ara marasa dahura rika adahura iki se n'ese kageze mu biganza byawe nago wumvisha aracecetse Nyazo sanza ari kurira ku buryo umwamba. Yariko yareraga ndamubwira n'umusigiye ntayewe ko ari kuki ntaguhamagaye ngumbire. Oye ikibazo cyawe ibintu byose ubushaka ubigira inambara mana. Ubigira inambara ibigira inambara. Aho numvise mu mama wagira. Upupu. Fetuli. Eh? Ha wagabo bite byawe. Eh? Ona kwishaka iki? Sana ubwo mfata. Atase wewe bute kumufata ari kubona de wari hano. Ntabwo mukanye uvuze ko. Kandi ngiye nanga ibintu ujya wigira de wari hano. Ibintu wigira de wari hano ngi Yuruka nkubwire. Ari gihara tuzashyiraho station ahantu dagomba kurenga. Akubundi urwaye mu mutwe ufite iki kibazo. Kimbona nje ari gihe nkwitegeza ngaba na warasa. Ariko se bite wagira ngo wampaye umwana ngaterura se. Kandi iki kintu nge ngateruraho. Ese gushaka kwerekana iki? Yego murakoze. Nje kwishimira rero kwakiye wanje cyangwa aheruka kera wowe na Tony Miki. Kimbi fiancée. Ego je. Hashize iminsi. Cyandabona n'ukuri hano hantu nago ajya hahinduka. Njyana aho umukozi w'Imana rega buriya nta byinshi bihinduka. Usanga turi mu message atandukanye. Kigeze ubutambagiramo wenyine hano hose. Ariko rega buriya Imana nta hantu itakuvana. Nta nayo itakugeza. Umeze neza. Ntabwo bigutunguye kuba ngeze hano uriya uri Imana ikora ibitangaza ntabwo natungurwa uburyo umuntu ukorera Imana nta kimana itakora yego Pastor nyine nabiteguye pe umuntu ufite amaganya rwose ubona oya nta maganya mfite urimo urabibona ndabira nkabona ku mutima rwose hari ikintu kigiho shahari nta kumuntu aba atagize ngo iyo manganya ko bura wenda hari gihe ishusho rya mukuru uri hari ikintu ribasha kureba nyine nabiteguye kugira ngo nkusure pastor aba ni byiza nabiteguye Imana ikumere umugisha pe ariko nyine suko nishimye bikubwa impamvu runaka ari nayo ingejeje hano nifuje kuganira nawe nta kibazo kwite na gwaye karibu kandi n'umutima mwiza pastor ntagara ubwa mbere nkugejejeho ikibazo mfite kiri muri rarugo kugira ngo nawe urabizi byinshi humura rwose ari biri kumba ari bigenda bimbaho nzi ko ngerageza kubikugezaho mana mba mvuga indi basi atazagira n'ikiba nyuma ugasanga wenda muranyitwaje sinavuze sinakoze iki cyangwa wenda ukavuga ko ari giye binaturukaho ari nange wenda wigize ishyano cyangwa iki mba numva ari byiza kugira ngo nicaye mbikuganirize ejo bunda ha nta cyahindutse kuri bya bindi mbese gusa nuko hari akantu kaje kunsembura gatoya numva ko ari ngombwa ko nagushaka nka kuganiriza kuko mana hari igihe umuntu ananirwa hari igihe umuntu ananirwa urazi uburyo mbanye mu Natoni na nizi isaha nuko nizanduru ni bombori bombori mugenzi ntago nanjye sinzi maze kunanirwa
ejo bundi kwe nibura wenda ukuntu maze kujya mu buryo vubaha gusa nibyanje mba mbyibikiye ku mutima mperutse kujya muri telefone ya Tony mugenzi byo nabonyemo na gahoma munwa sinzi ntago nabikubwiye ubu nagerageje kubiganiraho ni Marene ariko ubu noneho biri kugenda bibi bindi byahinduye isura Pastor ejo utazumva naranagiye ntakibarirwa muri rwa rugo wenda ugatekereza byinshi basi wenda njyewe sinabona uburyo kuko kubisubira amabari birebire byibuze nawe irebere ndebere no foto n'izina rya Yesu toka Betty umva ukutunguwe nanjye nayo yonye ratunga urwanda avuga se uyu ni Tony narinzi ese barantuburiye barampinduriye sinabimenya ese hari ikintu cyaje kimpuma amaso ku buryo ntakibona umugabo wanjye ko ari we pastor nanjye narumiwe Tony nkimenyana nawe ntago ari gutya arameze Tony aragenda ahenduka buri munsi umunsi ku munsi none se wende nyihanganire ndabona urababaye nibyo nanjye ibyo mbonye kureka kubaza kubaza gatoya. Nose nibura uyu muntu bari kumwe uramuzi? Pastor ntago muzi. Ntawe nzi. Gusa izina rye ndarizi. Bararimbwiye. Yego. Urari kumwe n'undi mukobwa bambaye ubusa mu buriri. Bambaye ubusa. Tony. Tony konva. Ye? Bambaye ubusa mu buriri. Nanjye nkibona nakubitswe n'inkuba ndavuga se uyu ni uyu mugabo niwe narinzi. Uyu mugabo uburyo nari muzimo ntago ari ubu ngubu. Umva rero nkubwire fofo impamvu nananze kugufata. Buriya murenze yanteye umujinya ku buryo ubundi nanavuze ko ntazongera kukuvugisha kandi nanavuze ko ntazongera kugaruka aho ngaho. Nuko nicaye nkabona wowe nta makosa ufite. Ako ibaze noneho umuntu niba ashobora kuza akanya ku mwana. Umva nge byambabaje kabisa. Byambabaje. Abonye ndi kwibaza amaherezo yawe na murenzi bizarangira gute. Ngo umva rero ngiye nkubwire umva nkubwire fofo nongere mbigusubiriremo murenzi shaka ikintu ukora ngo ngwiki ngo uri watekereje ko wamuroga agapfa oya fofo oya ibyo wapi kuka wamurogera mu cyayi fofo wapi kabisa oya ntago nabikwemerera ntago nakwemera kuwica mu pfumo pe ntago nabikwemerera kabisa washaka ikindi ukora ariko hatangiye kuzama ibyo umva uwo murenzi ni umuntu twabanye igihe kirekire nubwo ari gukora ayo mafuti yose murenzi ntabwo ari umwanzi wanjye oya tuza foya mbabarira we mbabarira ntuzanemo ibintu byo gushaka guhemukira kwica murenzi se kibi we waramemukiye narimbayo nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe urasenya urandimbuye bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda nyumva series inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza. Brenda akunda Chris ariko Chris ntago agikunda Brenda kuko Brenda ni umukobwa udashobotse ni ikirara yawe kubera iki
noneho ibintu tubibyazemye inozo rukundo cyangwa urukundo kare kose ntabwo yigeze ubyanga urabyemerere buzima kwari turimo tubuvuyemo tugeza rebe ikintu hano hameze wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nawo bitewe nuko icyambere cyo ntabwo mbyemeye. Kurundi ruhande Mutoni ntashaka Karori. Urabizi ntago Karori nge nigeze nkundana nawe. Habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenda mvuge ngo twigeze tunye. Yesa siko ntwashaka nkwarakunda. Mama rege iyo mico ni ya kera ntago ubu ngubu kigezwe. Oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukanya. Yesa ko nanze kare ya byanze bya kera byo gusurana bisanzwe nako. Bigeze aho bikomeye. Utangira kubivamo kandi ntago byashoboka. Mama ntago byakunda. Birahirira he kurikirana filme iri guca kuri The Same Blood TV nk'ibisanzwe. Nyarukire yo bwa mbere kuyireba kuko kanya tuvugana episode ya mbere. Yasohotse nyumva series. Ahubwo basi muri aka massage. Ndi? Hano se babigenza batese, bigenze neze. Famagerageza basi. Zumva mfite. Babigenza gute? Kandi kubera stresses. Ihangana ariko se kumbona nawe watawe umutwe nawe akaba yawutawe ubumbiragenda.